dream. I want to be with you. I want to take your hand, like your shadow. With you forever, forever. Ben, ukugenda se? None se uje mu rugo isi ugenda ba? Gutyo. Iwo la nje na inana gukunze cyatari. Buriya nje na kwemeye byatari. Oya ni Oya nimba petit frère yakuyemeyo. Fone ni mbona ikunze. Nje we nakugurira indi na kibazo. Fone ewana icyo wakifuza cyose. Nje ufite ndi naryo. Icyo ashaka. Nafata icyabonye. Twahuye turi babiri no. Iwana byatari nuko ubundi jewe ndi byose mani pinda je uzipinda na kuyanze iwanda lifti byatari hehe can you help me bro bro ati mu grow ita mu grow eh ita mu grow ngore irinze no gicici ita mu grow mukama nande watenda ngore mwa munsi y'umurenge ramba ziki ngore ufite umugore uya barambeshye nawe ufite umugore ngore nako mu muzi kabisa byatari Begi ninja zichika inara yumuji je baba we parang suzuka kanaga suzukuro aku uriya mwihore nzongera myinshi rero none usanje ukazangiza imwe nateraga abanyamerika nawe nzongera ngarukire no wapi to ishimi narayize niko kuyamikai mama narize mama narize mwana wanyu usanga suko oh izina bona ukoze soni suko ni byiza kogera katasi afedire yawe ejo hazaza niwe wigira neza cyako ego nani nageze amahirwe yo kugira umutima mu fiziki ugira yabaho fiziki narayize ibintu bya projectile kugira ngo mwisimiga neza ku kigiye twe twigaga cyadukanira reka kire ndaza amaguru mu ibase aho nabwo ari mu kare y'amashaka ko wiga rero kana ejo hazaza eh yaye itaje nzayone itaje nzayikogira mama to itaje aho nabwo nza kubagira itaje kuko vizigendeza nza kubagira nkatara wow so cyangwa ukundira se nica ngiye mama mfite akantu cyashubiye akahise kandi urabona urabona mi kunira amatsiko mbwira ngiye akundi wa nyine watetse nyine urebye anniversaire yanjye ni mu kwambere ariko nyine kubera nyine inshuti bino bita ngo nabajama nyine babona nyine mukumburanye mudaheruka narya bavuga ati uriya ni umupampa oya ndakureka agakungu ni abana beza reka reka ukirara muri we ni umudiyakoni ntabwo ari ikirara ikirara muri bodo yabatijwe ejo bundi n'umudiyakoni mu rusengero azi kwera paruwasi nyine twagira ngo tuzakora akanniversaire gatoya tugakorera hano mu nzu I'm going to go to the house. Undi n'ibyamarori wumvishe nta nibihari nta nibyabaye nta nibire amasengesho zwa umwana mwiza niba ari amasengesho ndaguha amasaha runaka amasaha ngenderaho ugaruke amasaha agive olega ndimwa ndjawa sister bara home photo reka nze mwereke yewe uyu nguye zomingana zana tari icyuma uyu nguye mwiteruka Now, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
aha reba uyu nguyu nyungu bamwita keira umva maze ubwe ngo bro ntabwo bari mu miti ahubwo se bazanshikira ibyo ni neza none se uranshikira iki kintu nseka aho bati ko nta n'umwe ari acomeka inda aho wumve kandi bashaka inda ok niwo uzaza impangire uyu muntu azibatera reka wambwire njye imana ize kuza kongera umuhungu mana we shanizira reka wambwize ukwiyeme iyi nza imana iza kuza kongera umuhungu nayo kuzabacomeka inda karabaye none niyo baba bari kubijana nayo ariko kuzaba bacomeka inda ugahera kuzitera nkazitera ko ubundi nkikomereza mva ubwenge ni inzu itera se bakaza kunyeka inzu z'uruma nzayikura he wabihakana ko agatumva reka reka nuto reba kangaka karahiye nkorera umuti njyewe muri kenya nzirwanira nani reka mbwire mu cyumba cyanjye si uziko hegeranye n'urugi rusohoka zazo harare umubwire se akomange ku idirishya aza gusigira urufunguzo mbere zabaye oya agiye kugenda we na fiye ahubwo ako kantu ariko nazitera najya wowe barazamuka baziguteye njyewe nawe uzayihe ubu nyine uzahita ushaka undi buro nyine gusa zabasa gute bya bwa basore bwawe njye mbona busitasitano ugenda bwigarukisha reka reka sisita wanjye ni icyuma ndashaka umuti purenze uri mu kazi nzamukwereka nzamu rwanda aha jiri rwanda jiri rwanda nawe ntagifite hitamo uzashaka umurenze ahubwo reka ngende sinakwiye ko arya rumuntu njye kureba reka ngende ninde sibona ugiye kureba wewe uramumenya ubimbaze ingarutse ni ukubaza iteye